Nshuti bakunzi ba Despa TV, reka twongere tubahe ikaze ari nako tubasuhuza aho muherereye hose mu nce z'igihugu, tubabwira ngo Uwiteka akomeze abane namwe. So rero uyu munsi tugiye kukubwira ku nkuru irimo kuvugwaho cyane, iri kugenda igarukwaho na bose. Ni inkuru y'urugendo rw'umusore Ashton Hall ndetse na Ashton Small uzwi nka Kagarara ndetse na Indian Ashton Hall. Aba basore bamaze iminsi bazenguruka ibihugu bitandukanye byo muri Afurika, bakora ibikorwa bitandukanye, bahura n'abafana babo ndetse berekana urukundo rwinshi bafitiye umugabane wa Afurika muri rusange. Ariko nyuma y'urugendo rwose, Indian Ashton Hall yamaze gusubira iwabo mu Buhinde, asiga yibukanye byinshi byiza cyane, ibyo yaboneye mu Rwanda, ibyo yaboneye mu Rwanda. Ese urugendo rwatangiriye hehe? Banyuze mu bihe bihugu? Kuki bavuga ko u Rwanda rwabashimishije cyane? Ese ni ayahe magambo yasigiye Abanyarwanda mbere yo gutaha? Ibyo bibazo byose rero, ibisubizo byazo uraza kugenda ubyumvira muri kino kiganiro cyacu. Komeza ubane natwe kuva dutangiye kugeza ku musozo. Uru rugendo rw'aba basore rwatangiye ubwo Indian Ashton Hall yageraga muri Nigeria, aho yahuriye na Ashton Hall ndetse na Ashton Small uzwi nka Kagarara. Muri Nigeria bakiriwe n'abafana benshi, bakora imyitozo ngororamubiri, basabana n'urubyiruko ndetse bakora amashusho yakurikiwe cyane ku mbuga nkoranyambaga. Nyuma yo kurangiza ibikorwa byabo muri Nigeria, bahisemo gukomeza urugendo berekeza muri Benin. Mu gihugu cya Benin naho bakomeje gusura ahantu hatandukanye, bahura n'abaturage ndetse bakomeza gukora ibikorwa byo gukangurira urubyiruko gukora cyane no kwizera inzozi zabo. Abenshi batangajwe no kubona rero abo basore bakorana neza kandi baturuka mu bihugu bitandukanye, aho bari bahuje urugwiro, mbese bameze nk'aho ari team ngari isanzwe imenyeranye. Kugera mu Rwanda nyuma ya Nigeria rero, nyuma ya Nigeria, Benin, urugendo rwakomerejwe mu gihugu cy'u Rwanda. Kwinjira mu Rwanda byari ibintu byiza cyane, bari bategerejwe cyane n'ababakurikirana, cyane cyane abafana ba Ashton Hall ndetse na Ashton Small Kagarara. Bakigera ku kibuga cy'indege mpuzamahanga cya Kigali i Kanombe, bakiriwe n'abafana benshi bifuzaga kubabona. Mu minsi bamaze mu Rwanda, basuye ahantu henshi harimo Kigali Convention Center, BK Arena, Umujyi wa Kigali, Bigogwe, ndetse basuye n'ibice bitandukanye byerekana ubwiza bw'u Rwanda. Benshi bishimiye uburyo bakiranywe urugwiro n'Abanyarwanda batandukanye, aho bakomeje kubibagaragariza cyane biciye mu buryo bagendaga bahura, ubona ko babishimiye. Mu rugendo rwabo rero, Ashton Hall ntiyahwemye kuvuga ko yishimiye cyane u Rwanda. Yavuze ko igihugu gifite isuku idasanzwe, umutekano ndetse n'abaturage bafite urugwiro. Indian Ashton Hall nawe yagaragaje ko yishimiye uburyo yakiriwe. Yabonye igihugu gifite iterambere ryihuse, imihanda myiza ndetse n'uburyo abaturage bakunda abashyitsi. Basuye Bigogwe, bishimira ibyiza nyaburanga byaho. Bagaragaje ko bazagaruka gusura u Rwanda igihe bazongera kubona amahirwe. Kagarara nawe yavuze ko yishimira cyane kuba yarabashije kubera igihugu cye, yishimira kuba yarabashije kubereka igihugu cye no kubereka ubwiza bwacyo abinyujije mu kugenda batembereza ahantu nyaburanga. Umubano wa Ashton Hall, Indian Ashton Hall na Kagarara. Muri uru rugendo rwose, aba basore bagaragaje ubucuti bukomeye, bakoranye imyitozo, basangira ibyo kurya bitandukanye, bakorana amashusho, bafashanya muri gahunda zitandukanye. Ibi byatumye abakunzi babo bavuga ko ari ikipe ikomeye kandi ishobora gukomeza gukora ibikorwa byinshi muri Afurika. Ashton Hall yakomeje no gushimira Kagarara wamweretse byinshi mu Rwanda ndetse anamufasha kumenya umuco nyarwanda. Nyuma yo kurangiza urugendo, Indian Ashton Hall yafashe indege asubira iwabo mu Buhinde. Yatashye amaze gusura ibihugu bitandukanye bya Afurika no kubona umuco wabyo. Nubwo urugendo rurangiye, mbere yo kugenda yashimiye Ashton Hall na Kagarara ku rugendo rwiza bagiranye, yashimiye n'Abanyarwanda muri rusange bamwakiriye ndetse bamwereka urukundo rwinshi cyane. Nubwo urugendo rurangiye, abakunzi babo benshi bizeye ko bazongera guhura bakagaruka no gukora ibindi bikorwa muri Afurika, cyane cyane mu Rwanda. Urugendo rwa Indian Ashton Hall ndetse na Ashton Hall na Kagarara uzwi nka Ashton Small rwabaye urwibutso rwiza ku bakunzi babo. Rwatangiriye muri Nigeria, bakomereza muri Benin, basoreza mu Rwanda. Mbere y'uko Indian Ashton Hall asubira iwabo mu Buhinde, u Rwanda rwongeye kwerekana ko ari igihugu cyakira neza abashyitsi kandi gikundwa n'abasuye. Niba wishimiye iyi nkuru, kanda like, subscribe, unayisangize inshuti zawe kugira ngo nabo bamenye uko uru rugendo rwatangiye n'uko rwarangiye. Murakoze cyane gukurikira Despa TV. Reka tubararikire kutazacikwa n'izindi nkuru ziri inyuma. Ubwo mukore subscribe kugira ngo mujye mukomeza mubone inkuru zose dushyizeho. Ikiganiro nakagaruka, twari kumwe na Despa.